ubuyobozi turashaka ko ubuturenganurira umwana ntari bugaruke yego ntari bugaruke pe ariko turabinginze nimudufanshi muturenganurira umwana basi ahabwe ubutabera Amakuru y'urupfu rwa Kristera uyu mwana w'imyaka 9 warutuye mu mudugudu wa Buriza mu kagari ka Kabwe mu murenge wa Jabana yamenyekanye tariki 16 aho bamwe mu baturage twasanze batabaye bari kukiriyo bari mu gahinda kenshi bavuga ko bakeka ko mukase ngo yaba ari umwivuganye ngo dore ko n'ubusanzwe yatungwaga gatoki mu kumurera nabi ngo kuko yari mukase ngo yabanaga na mukase ngo yajyaga ngafatanga ibitaka mwosa niko nabyumvaga bishirira noneho twebwe twahaje nk'abantu dutabaye nk'abaturanye ngo yari umuntu wakubitaga ngo ntakubite nk'ababyeyi ngo agakubita nk'utarabyaye umwana yaje gukosa niba yaramubyeyi ngo aramukubita umwana arirukanka ahungira ku muturanye nturanye nawe amaje kugera kuri uwo muturanye umuturanye yaramubyeyi ati rero ngaho subira mu rugo umwana aranga ahamaho ngaho ati hoya ati mama uri sakubita nabi ntago nsubira mu rugo umwana yanga kugaruka hano bigeze nimugoroba umubyeyi yaje guherekeza wa mwana yabonaga ati niba wakosheje bagukubite birangire ati hoya ati mama uri sakubita nabi nge nkavuga nk'umuturanye hariho n'ikindi kibazo gukigeze kubaho cyo kuri uwo mwana ngo yaramukubita akamukubita agashirira hano akamukubita agashirira hano akamukubita agashirira hano nka papa we yarabibonye kuko niba ari ukuri icyo kintu cyarabayeho na se yarakibonye yakoze iki icyo gishya njyewe ni nta kindi narenza amagambo yanjye agarukiyeho ubuyobozi bukurikirane ikibazo cy'uwo mwana nibo bagomba gutanga umwanzuro ibi kandi byongera gushimangirwa nabo mu muryango wa Kristera bavuga ko atahwemye kugaragaza ko mukasa murera nabi ngo kugeza ubwo yamushyiraga ku nkeke akamukubita ndetse ngo akanamwicisha inzara ngo kugeza ubwo ku kigo cy'amashuri yigagaho umwarimu yigeze kumutumiza ku kigo ngo amubaze imibereho y'uyu mwana umwana icyo gihe ari kuvuga ngo yavuye iwacu yari yajaje muri batisimu y'uyu mwana akihaza njyewe nagize agahinda cyane nicyo kintu kiri kunkomeretsa ku mutima yaje ansanga ko ararira cyane ati mama kwimbabara nigumira ahangaha ati mbabara mama wirusa azanyira yari agahinda cyane n'ubu ngubu wenda tugira muri uwari umwana nagende akaguma aho ngaho nakaba yapfuye yanyeretse ibikomere afite ku mubiri anyereka mu maso ukuntu yamutwitse numva ndababaye cyane ahanini ntabwo bidutunguye cyane ubwo aherukaga mu rugo aje kudusura bari mu biruhuko yatakambye inshuro nyinshi adashaka gusubira kwa papa we avuga ati uburyo mbayeho njyewe sindya njya ku ishuri ntariye nagera ku ishuri kwiga bikanga ngasinzira nganimo akambaza impamvu mwarimu nkambwira ko ntarya uwo tubana atari mama byaje kuba ngombwa ko na nyina wabo bamutuma hagenda ku ishuri byabaye ikibazo gikomeye umwana ihangane tumugarura aje kujya ku ishuri twaramuzanye tugiye gutaha umwana yarantakambye arapfukama aravuga ati mwambabariye ko nashaka kuguma hano tukajyana impamvu ko uyu mwana yagaragazaga ikibazo cy'uko atishimiye ahari kuki mutamufashe ngo mumusubize iwanyu arererwe iwanyu nk'icyifuzo cy'umwana ibyo bintu twabigerageje kubibwira papa we papa yaratubwiye ati umwana aha ngaha niho ubuzima bwe bushingiye aha niho kwase ntihazakurira nagenda kwa kaka azaba yo kugeza ryari ko ubuzima bwe buri aha ngaha ariho agomba kuba akakabukuriramo akabumenyera bw'ababwiza bwabo bubi ubuyobozi turashaka ko ubuturenganurira umwana ntari bugaruke yego ntari bugaruke pe ariko turabinginze nimudufanshi muturenganurira umwana basi ahabwe ubutabera
Mukasimba nkabo Oliver avuga ko nawe yababajwe n'urupfu rw'uyu muziranenge kandi ko atakagombye kuryozwa iby'uru rupfu ngo kuko n'ubusanzwe yagiye gusura bene wabo akaza yararozwe. Umwana nyine yagiye mu cyaro gusura aho yarerewe mbere y'uko aza hano. Azafite ikibazo azabara mu ruzo nyimujyana kumuvuza. Ndamuvuza arakira asubira ku ishuri. Avuye ku igihe kigeze arongera baronja barafunga asubira gusura ha handi yavuye nyine. Ubwo icyumweru cyashize ejo bundi nibwo umwana yongeye arafatwa afatwa nk'uko yafashwe mbere. Ninjoro araruka ubundi yafatwaga ninjoro araruka araza arambwira ati mama ndi kuruka ndabyuka njya kureba. Nsanga umwana yarutse nsanga yarutse ibintu binuka nyine ndamuhagira muryamisha mu kindi cyumba. Bukeye mbwira papa we ati mama faranga asubize umwana kumuvuza wasanga ibintu bamuhaye bitaramushizemo. Arangije arambwira ati umwana wanjye nta wamuroze ahubwo ni inzoka arwaye. Nyine ndabyihorera. Ejo bundi rero nibwo yavuye ku ishuri njye nari nagiye mu kazi nyine abana birirwa hano ari babiri. Nimugoroba ntashye ndateka turarya tujya kuryama. Mu gitondo rero nimwo nabyutse nsanga umwana yapfuye. Hari bamwe mu baturage bavuga ko ngo kuko waba uri mu kasi ngo yaba ari we wabigize uruhare mu rupfu rwe. Mbese wowe byaba byakugezeho bikugezeho ubwo wabyakiriye ute? Ayo magambo yo ndi kuyumva pe ariko nyine ngomba gukomera kuko ntabwo nabikoze. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Jabana ku murongo wa telefone Bwana Shema Jonas yashimangiye iby'urupfu rw'uyu muziranenge. Twebwe icyo twamenye ni urupfu rw'uwo mwana kandi ubuyobozi kugira ngo twe ntabwo twagendera ku makuru nk'ayo ngayo abavuga cyane cyane iyo yavuyemo urupfu rw'umuntu inzego zibishinzwe utarerekane kisha umwana tugaha agaciro ibivugwa bishobora kuzana amakimbirane na nyuma y'urwo rupfu mu miryango itandukanye. Tanga inama y'uko umwana umurambo ujya gusuzumwa noneho nyuma nk'uko bisanzwe bigenda isuzuma ry'umurambo bimenyeshwa umuryango we. Bizaba byamenyeshejwe kisha umwana nicyo twashingiraho dutanga inama haba kubabuza umwana no kubaturage. Ubwo twabaga muri uyu mudugudu wa Buriza umurambo wa nyakwigendera urukiri mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kacyiru hakirimo gukorwa isuzumwa kugira ngo hamenyekane icyaba cyihishe inyuma y'urupfu rw'uyu muziranenge wagiye akiri muto. BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi papi. N'abaturage batuye umudugudu wa Kamarara akagari ka Nyagatovu umurenge wa Mukarange ho mu karere ka Kayonza bavuga ko babangamiwe n'ikibazo cyo kutagira umuhanda ubageza muri uyu mudugudu. Ni nyuma y'uko umuhanda wahagiraga ufunzwe namwe mu baturage bavuga ko unyura mu butaka bwabo kandi wari umaze imyaka isaga itandatu ukoreshwa, bagahera ko basaba ko barenganurwa uyu muhanda ugafungurwa dore ko kugera mu ngo zabo bitaboroheye ari nako bibadindiza mu iterambere. Hanyuma twubaka imodoka ari nari ntara zose zanyuraga mu hangaha. Hanyuma tuza gutekereza haza kuba umuganda w'igihugu. Umuganda w'igihugu ubaye abayobozi bose gitifu w'umurenge w'akagari komanda wa polisi bose baza ahangaha baza gukora umuganda ahangaha n'abandi baturage bose bari baparitse imodoka yari kuri tubura. Hanyuma igihe kigeze batubwira ko uwo munsi habaye umuganda gitifu aratubwira ati mwebwe muterateranye mushaka y'imodoka tubemereye retirite muzamena muri uyu muhanda. Ibyo twarakusanyije do retirite turayimena niba ari uko wanyura mu butaka ariko twasanze uhari ibyo ari byo byose ubona kwanyura mu butaka bajya batubwira ngo turi mu mudugudu w'icyitegererezo. Ariko iyo ureba umudugudu w'icyitegererezo utagira umuhanda ntabwo uba ari umudugudu. Ari nayo mpamvu abawutuye twari twagerageje kwishyira hamwe ngo turebe ko twabona inzira kiratubangamiye. Nk'ubu niyo umuntu yagusura cyangwa hari udukoresho ushaka kugeza mu rugo
tubangamirwa nuko byahagira ibyifuzo byabo ubabonaga batabishaka ahubwo bumvaga ari leta yagira ikidufasha kandi nayo yarahageze ubufasha bwayo nibwo twategereje guhera mu kirere ibi byabayeho ariko ku buryo bwo kubangamira abaturage hari ubutaka hirya abana bari baratanze akayira kagari hanyuma haraguru basa nkaho baharura birangije uwo haraguru arahonona arahafunga bituma rero abaturage babura inzira ejo ruhari ariko afite umuhungu we niyo yisunze mu gitifu urabizi barabimenya ariko kugira ngo baze barebe ikibazo cyabaye bafungurira abaturage inzira ntago baboneka kiratubangamiye kuko imodoka nitubona uko zinyuraho ngo zize zituzanire ibikoresho bayi ibikoresho iyo bije ntago bibasha kunyuraho nicyo kitubangamiye mwatubukorera ubuvugizi tukongera tukabona umuhanda nk'uko wari usanzwe ubundi ntabwo byagaragaraga ariko nimba ari iterambere rigenda rigaragaza ko ahantu hagutse ubona dufite ikibazo cy'abantu baba badashaka ko abandi bagera ku iterambere cyangwa umudugudu turimo wagera ku iterambere cyagutse ushobora tukabisabira ibyangombwa rero abaturage tuhava tutazi niba abantu bose bagiye batanga ku mirima yabo barasabye ibyangombwa turi icyerekezo abo tubwiye abayobozi turabibamenyesha ntabwo bigeze badusubiza ngo baze banadukemurira icyo kibazo mu kumenya impamvu abaturage bafunze umuhanda ku murongo wa telefone umwe muri bo akaba yavuze ko aba baturage bawucishijemo batabisabye gusa igitera urujijo bikaba ari imyaka uyu muhanda wari umaze ukoreshwa kandi nabo bari bahari n'abatugira iyo nama twe twafashe umwanzuro ku butaka bwacu kuko twabonaga harimo akarengane hari nta muhanda urimo leta iyo harimo umuhanda iraza ikawuca bore mu gihe bashatse umuhanda bagombaga kugura isambu kuko inzira twari twayitanze igenwa na leta ni mu gihe umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukarange Patrick Kabandana avuga ko bari mu biganiro ngo harebwe uko uyu muhanda wafungurwa baracyanegosiya na ba nyiraho ntabwo bari bagera ku mwanzuro ariko nubwo haba hari inzira iriya nzira iba ifite y'ubwihayi y'umuntu unahasorera burinda bisaba rero yuko ashobora kuhatanga we ku bushake bwe cyangwa se abantu bakishyira hamwe bakahagura ariko turimo turabafasha kugira ngo imiryango n'itariba yabyumva bari bakiri mu mishyikirano ariko nanjye nakigiyemo ndabizi imiryango ntabwo ibyumva ariko ubona bazagira bakabyumva ariko ntabwo biba mu gahato mu by'ukuri ntabwo umuntu umutwarira isambu kubera uko ubyumva biba mu bwumvikane ubusanzwe uyu muhanda ukaba wari umaze imyaka isaga itandatu ukoreshwa icyatuma umuntu yibaza impamvu abaturage bawufunze ari uko babonye ko abahatuye batangiye kuwutunganya ngo nabo bajyane n'abandi mu iterambere Fulgence Mubashankwaya BTN TV mu murenge wa Mukarange ho mu karere ka Kayonza.